Rohero TV twongeye twahageze akaba ari Clementine Rakarama ubasuhuza kandi ubakunda cyane nkuko twabivuganyeho ubushize rero nababwiye ko nzajya mbagezaho udushya twinshi mu Rohero TV haberamo byinshi harimo imirimo y'amaboko hakabamo n'inama hakabamo n'ibiganiro ni ibintu byinshi bitandukanye kandi byiza muze rero twirebere ibyo tugiye kubagezaho uyu munsi ni karibu murebe iyi video kugeza igihe irangiriye murunguka byinshi byiza byabateza imbere murakoze nkuko twababwiye rero byinshi mu byo tubahishiye uyu munsi ndashaka kugira ngo tuganire ese urashaka kumenya uburyo waba umumiliyoneri mu kanya gatoya nk'ako guhumbya kugira ngo rero ubashe kugira amafaranga menshi kandi mu buryo bworoshye mu buryo budahenze irebere nawe mureke mbagezeho byinshi wakwikorera wowe ubwawe ukabasha gusavinga amafaranga yagufasha mu kugira ngo utere imbere mu buryo bworoshye reka mbere uko wabikora nkuko twari tumaze kubibabwira rero kugira ngo ubashe kugira amafaranga menshi ashoboka nuko wabashije kwizigama wakwizigama ute rero twabihuza gute se no mu rubohero mureke mbibagezeho mureke ukuntu byagenda nukuvuga ngo tuvuge nk'urugero wiboheye akagafurari akagafurari kazafubika umwana wawe mu gihe cy'imbeho bimurinda uburwayi y'amafaranga wari gusipendinga kwa muganga ahubwo uyakoreshe ukora ibindi bikorwa byaguteza imbere noneho turebe ukoze agapira nk'aka n'intoki zawe urakambika umwana iyo umaze gukambika umwana uhita ubona ko aberewe cyane bigatuma wabasha kugenda ahantu hose nta soni ufite teguye nk'akuvure nk'iyi y'akataraboneka ntabwo y'amafaranga mwari kugenda hanze kugura kuvureri mwayakoresha ahubwo murayazigama ejo mukigirira ikindi kintu cyiza cyane cyabateza imbere mu rugo rwanyu rero nimugane mu rubohero kugira ngo mukomeze mwige uburyo bwinshi mwakoresha mukabasha kuba abamiliyoneri mu buryo bworoshye mu buryo bugize vuba.